byari bigoranye cyane, nta cyizere twari dufite, twarizigamye, turizigama, igihembwe cya mbere turakirangiza. Njye ndibuka amafaranga twagabanye, bampaye 13,400 na 400, njyana mu isoko, nyagura imyenda, ndanahaha birarangira, amafaranga barashize. Ndibaza ese umwaka wose maze nizigama, n'ibi nakoreye. Twongeye guhura kundi munsi, tugenda tubazanya ngo ese we wayakoresheje iki? Ngo yawe baguhaye wayakoresheje iki? Nagiye nsanga abantu benshi batandukanye baragiye bakora ibintu bitandukanye, numva yanjye nayapfushije ubusa. Icyo gihe twarahinduye, ntitwongeye kwizigama 100, umugabane twawuhinduye 200. Uwabaga yujuje imigabane ine yatangaga 800, ariko abandi nkabona baranaguza, ayo baguza nkabona barayagaruye. Ndavuga ngiye kuguza amafaranga 5,000, ndabiranguza avoka. Avoka ndazicuruza zirunguka, nkayishyura nkongera nkaguza arenzeho, ariko icyo gihe twashoje mbona hari icyo bimariye. Hari umudamu wakundaga kungurira ku isoko, yabahaga imipira. Mubyeyi ndamubwira ati noneho ndashaka kunyigisha. Mubyeyi arambwira ngo kwiga gusa, ngo imashini yanjye uzajya uyikodesha. Aranyigisha, namwishyuye mu byiciro 3, mwishyura 45,000. Maze kumenya neza ndamwinginga, namubwira noneho nureke imashini yawe njye nkukodesha, ariko nibohere ibyanjye, ndashaka ariko ko uzajya ungurishiriza. Arambwira ngo niba nzajya nkugurishiriza ngo ku mupira wawe uzajya ngumpaho igiceri 100. Naba mfite imipira 10, nkamenya ko aya bari bunyishyure ari bukureho 1,000. Noneho haza abakiriya biwe bakahansanga, namutangurirwaga akangurira. Mubyaza kubimenya ararakara, ariko arakara twenda gusoza icyiciro cya 3 cyo muri Vision, mpita nguza amafaranga 150,000, nkomaho n'andi nari mfite, nigurira yanjye mashini mpitana na mwimuka. Ubu muri make ngeze ku rugero numva nakwigisha abandi. Kugeza ubu ngubu muri Vision baduha amafaranga bitatugoye, inguzanyo yabo mfite yanjye ku giti cyanjye mfite 250,000 by'ibihumbi, ariko no kwishyura ndumva ntabwo wabinteye, ahubwo ndumva icyiciro gitaha nzaguza nka 500. Numva rero ibyo 500 ni wabimpa, nzashinga atoriye nini cyane ifite abakozi, ifite nkashaka ukuntu nagura isoko rinini cyane, nkashaka ukuntu ngenda mu badirekiteri mu banyeshuri b'amasegonderi, nkagenda nkafata nk'ibigo nka 3 nka 4 tugakorana nta kibazo.